Kuwa gatatu tariki ya 18 Nzeri nibwo uyu musaza yasanzwe mu nzu iherereye mu mudugudu wa Kabusunzu, aho akaba ari mu kagari ka Kivugiza. Amakuru atangwa n'inzego z'ubuyobozi zo muri kariya gace avuga ko Hakizimana yabaga mu nzu wenyine, ikaba ariyo mpamvu bikekwa ko yatumye amakuru y'itemwa rye atinda kumenyekana, kubera ko ikigaragara cyo abamutemye baje bitwikirije ijoro kugira ngo hatagira umuntu ubasha kuba yababona. Ubuyobozi buvuga ko uyu musaza bamutemye mu mutwe, mu mugongo, mu kiganza. Kuri ubu akaba ari ku bitaro bya Ruhengeri. Isesengura n'inzego z'ubuyobozi zivuga ko zakoze iperereza ryerekana ko kuba Hakizimana nta mitungo yari afite, ku buryo bamutemye ariyo bamushakagaho, ndetse amaperereza y'ibanze akaba yerekana ko nta makimbirane ari mu muryango, ku buryo twavuga ko ari yabyihishe inyuma. Munyemerere dusoreze ikiganiro cyacu hano, mureke tuzahura ubutaha. Naho njye mwari muri kumwe ushatse wanyita Narcisse.